Ndabaramukije inshuti bakunze kubaho Table Talk, mbifurije amahoro, mbifurije urukundo, mbifurije umunezero, mbifurije ubupfura, mbifurije ibyo bintu uko ari bine kuko ari ingenzi mu buzima bwacu. Umuntu ubayeho acunga umukunzi we, umuntu ubayeho imboni ye ayihanze umukunzi we kugira ngo arebe ikosa agwamo, nta mahoro agira. Uyu muntu ubaho acunga umukunzi we nta munezero ashobora kugira, ahora iteka ahangayitse, ahora iteka ababaye. Umuntu ucunga umukunzi we nta rukundo aba afite, kuko urukundo rurangwa no kwihangana ndetse n'icyizere. Umuntu ucunga umukunzi we amenye ko atari igikorwa cy'ubupfura, ibyo bintu ntabwo ari ubupfura. Muri make, mu magambo makeya, umuntu ucunga umukunzi we abayeho ariko atariho, kuko kubaho uriho ni uko uba ufite ibyo bintu bine muri wowe, kabone n'ubwo bitahoraho ariko ugahora ubiharanira cyangwa se ariyo ntumbero. Umukunzi wawe ntabwo ikintu kizamukugarurira niba ubona ari mu nzira ifutamye ari uko uhora umucunga, ntabwo ari uko uhora umugenzaho ibyaha. Ikintu kizamukugarurira ku murongo, ikintu kizamuzana kikamugarura mu buzima bwawe, ni uko uzamwerera imbuto y'urukundo, ni uko uzakomeza kumukunda kabone n'ubwo ibyo byose bimeze gutyo. Ikintu kizatuma umukunzi wawe agaruka ni uko uzamwereka urukundo. Urukundo ntabwo urutanga kuko baruguhaye. Iyo koko ukunda umuntu, uramukunda. Gukunda ni ugutanga. Gukunda ni ugutanga, ntabwo gukunda ari ukujya gufata, oya, biratandukanye. Umukunzi wawe ntabwo ari intungane, umukunzi wawe ni umuntu, agira amakosa. Numuhanga ijisho rishakamo ikosa, reka nkubwire, ikintu cyose dushatse turakibona. Ubyutse mu gitondo aka kanya udafite amafaranga, ukabyuka uvuga ko ugiye gushaka amafaranga, utaha wayabonye. So nushaka umukunzi wemo amakosa rero ntabwo uzayabura, nabwo uzayabona. Icyakora muri fiançailles, umuhungu n'umukobwa barimo barambagizanya, bafite gahunda yo kwitegura kuzarushinga, ushobora kumucunga ko ntabwo uba umuzi, burimo umwigaho kugira ngo urebe ko mwazahuza. Ariko abantu babiri bamaze kugirana amasezerano, umwe akarahira undi akavuga ati: "Nzakwihangana mu bibi no mu byiza," wagera mu rugo ugatangira iyo ngeso, iyo ni imungu iba ije kumunga urukundo rwanyu, iyo ni imungu iba ije gusenya. Wakagombye kumenya rero uko ubyitwaramo. Birababaje cyane kubona duhitamo igikorwa kitadufitiye umumaro. Gucunga umukunzi wawe, ujye umenya ngo utandukanye n'uburyohe bw'urukundo, birarangiye, ugannye inzira y'amarira, ugannye inzira y'umubabaro, kuko na gatoya ntikazaba gato, kazaba kanini. Mureke dutekereze, tuganze amarangamutima yacu. Gucunga abakunzi bacu ni igikorwa kiyobowe n'amarangamutima, ni igikorwa kiyobowe n'amarangamutima. Umugore wawe, umugabo wawe, wakagombye kumugirira icyizere, wakagombye kugira maturity yo kumva yuko kuba umugore wawe mubana mu nzu atazigera avugana n'igitsina gabo kimwe ku isi. Umugore nawe wakagombye kumva ko umugabo wawe atazigera avugana n'igitsina gabo kimwe cyonyine ku isi. Bazamuvugisha, bazamwohereza message, bazasangira, ariko wakagombye kumva ko uwo mugabo ari uwawe, wakagombye kumva ko uwo mugore ari uwawe, ukamuha icyizere, ukavuga ati: "Ibyo arimo byose, bamwohereza message, ndabizi ko ankunda kandi nzi ko afite limite mu bikorwa bye byose." Ibindi byose ujyamo bizagusaza, ibindi byose ujyamo bizagusaza. Niba ukeneye kubaka, niba ukeneye kubana n'umukunzi wawe neza, muhe urukundo. Wihindura amazina we yaguhaye, wihindura amazina akwita: chéri, bébé, honey, sweetheart, mutima, ngo wigire umugenzacyaha wiwe. Oya, wimubere umugenzacyaha, we mukunde, mukunde. Igihe cyose ubuzima bwatari kubushyira mu kaga, igihe cyose ibyo wagiye ushaka ukibibona, tuza, reka guta umutwe, reka guta umutwe. Ko umugabo wawe yagenda cyangwa se yakwakira indi message, ntabwo bivuze ko atagukunda, ntabwo bivuze ko yagusimbuje abandi. Kuba umugore wawe babyuka akamubwira ngo "Bonjour chérie", nta burenganzira bumufiteho, ni ibintu birangirira aho ngaho, keretse nubona yakunaniye. Gusa mu by'ukuri ibyo bintu ntukajye ubihanga amaso, ibyo bintu ntukajye ubihanga amaso, ujye ubyima agaciro, kuko nta kintu na kimwe bishobora kumarira umutima wawe. Mureke tugirirane icyizere mu rukundo, mureke dutange urukundo aho kugira ngo turusabe, kandi icyo dutanga cyose kizatugarukira. Mureke dutekereze, duhindure imyumvire, maze tubeho turiho kandi tubere n'abandi ab'umumaro. Murakoze cyane.